ntibarengere, kandi umuhanuzi Bibiliya iravuga ngo agomba kuvuga ibyubaka imitima, ibihumuriza imitima, ibijyana abantu mu byiza. Ntabwo dukwiriye kuvuga ibintu bihahamura, bihahamura abantu, kuko nk'ibyo navuze hari abantu babitega bajya babinyarukira ku mutwe, kuko twagize ubwoba kujya mbabwire ko umuhanuzi atari umuterurizi. Hariho ibyo navuze by'inyamaswa ifite umurizo muremure uziritseho ifumba ry'umuriro yambutse iva mu Rwanda ijya Kongo. Hariho ibyo navuze by'imyigaragambyo muri ibi bihugu bituranye yazava ikaza no mu Rwanda. Hari ikindi navuze by'uko igihugu kizahurwa n'abana n'abagore, uko nabivuze ko nk'uko nabivuze ko umuhanuzi hari ibintu agereka ko ku byo Imana yamubwiye, ibyo nabyo nanjye nabigeretseho, ariko ndabisabira imbabazi kuko hari abantu byakoze ku mutima basa n'abahahamutse babitekereza ukundi bagiye babiduha muri komantere. Ubwo rero ibyo ngibyo ndabisabira imbabazi, abantu babyumvise kandi byateye ubwoba kandi byakomerekeje, kuko umuhanuzi yari agomba kugira uko yitwara kandi agatangaza iby'Imana yavuze ntagire ikintu ibye. Ndabisabira imbabazi rero mu babyumvise. Ndabasuhuje mu izina rya New Evolution TV, mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muherereye mu mpande zose z'igihugu, abari mu majyepfo, amajyaruguru, Iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Uyu ni wa mwanya twari twabasezeranije nka New Evolution TV ko turi buze kubagezaho ikiganiro kirambuye ku itabwa muri yombi ry'umuhanuzi Gatabazi Meshaki, benshi bamenyereye ku izina rya Meshaki. Uyu ni wa mwanya rero twabasezeranije tugiye kubaramburira, tugashyira umucyo kuri icyo kintu, tukababwira uko bimeze, mwese mugasobanukirwa, buri muntu akamenya ese ni iki cyihishe inyuma y'ibyo bintu, ese bimeze bite, umuhanuzi Meshake ameze ate, ahari amerewe ate, amakuru ye, mbese turaza kubabwira buri kimwe ku bijyanye nawe, kandi nawe ubwo araza kubibwirira, ababwire uko ameze, ababwire uko amerewe. Tubahaye ikaze. Tudatinze rero reka twinjire mu kiganiro, turebera hamwe bumwe mu buhanuzi Meshake Gatabazi yagiye ahanura, ku buhanuzi bugasohora. Yabuhanuraga bamwe bamwita umusazi, abandi bamutera amabuye, abandi bamukubitiye mu nsengero, ariko abantu ntibatinze kubona ko ubuhanuzi Gatabazi Meshake yahanuye kuko bwari ubuhanuzi bw'ukuri, bwari ubuhanuzi buturuka ku Uwiteka. Rero tudatinze, icyatuzinduye ntago ari ubuhanuzi Meshaki yagiye ahanura ngo busohore, oya, ahubwo icyatuzinduye ni ugushyira umucyo ku biri gucicikana muri izi mbuga nkoranyambaga bivuga ko umuhanuzi Gatabazi Meshake yaba yatawe muri yombi cyangwa se yaba ari mu maboko y'inzego za leta. Icyo nicyo cyatuzinduye, ariko mbere y'uko tubivugaho turabanza tuvuge ku mugabo Gatabazi Meshake, umuhanuzi w'Imana. Tuvuge ku bikorwa yagiye akora, tuvuge ku buhanuzi yahanuye, tuvuge ku byo yagiye abwira abantu bakabibonesha amaso, bakabibona ubwabo. Ibyo ubwabyo ni ibihamya by'uko hari ibyo yakoze, by'uko hari ibyo yavuze, by'uko hari ibyo yababwiye, kandi mukabibona koko. Rero reka nk'umwihariko w'iki kiganiro tubanze dusomere hamwe ijambo ry'Imana rituyobora muri iki kiganiro, ridufasha, ritubera umurongo tugenderaho, kugira ngo tuze kubaha ukuri kuzuye. Twagerageje kuganira na Meshake kuri telefone, hari ibyo yatubwiye, kuko kubonana nawe ntabwo byari byoroshye, kandi nabwo ntibyakundaga. Nubwo twaganiriye kuri telefone, hari amajwi twayafashe tuyafata bigoranye, tuyafata igicamwe biratugora, kuyafata bibanza kugorana biranga, ariko twagerageje kugira ngo tubazanire ukuri kuzuye kw'ibiri kuvugwa. Rero reka dusome iri jambo rituyora umurongo kandi ritwinjize mu kiganiro. Ni ijambo ryiza turi busome
mu gitabo ni mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorinto. Turasoma ni ibice 12 umurongo waho wa gatatu. Haravuga ngo ariko uhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Turasubiramo, haranditse ngo ariko uhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Amen. Uru ni urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto. Arimo ararihugura uko rikwiriye kubana, uko rikwiriye kurushaho kuba ishyanga rimwe muri Kristo Yesu. Yageze hano ababwira ku kijyanye n'ubuhanuzi, ariko ababwira uhanurira abantu uko akwiriye kubahanurira, uko akwiriye kubabwira. Rero reka dukomeze tuvuga kuri bimwe mu byagiye biranga Meshake mu buzima bwe bwo guhanura, cyangwa se mu mpano ye y'ubuhanuzi. Tudatinze turahera ku nkuru imwe dukesha ikinyamakuru kimwe gitunganya inkuru kikanazitangaza, ariko binyuze mu kwandika kuri murandasi. Cyagize ibyo cyanditse inkuru kuri tariki 29 z'ukwa 11 ni mu 2015, kivuga ku buhanuzi bwa Meshake, kivuga ku byo Meshake yahanuye, kivuga ku byo Meshake yashyize hanze, kivuga ku byo Meshake yabwiye ubuhanuzi bwa Meshake kuri iyi ngobyi turimo, kuri iyi ngobyi yacu duhetse. Hari ibyo yabavuze, hari ibyo yavuze kuri iyi ngobyi duhetse, kandi icyo kinyamakuru kinemeza ko ubwo buhanuzi yahanuye koko bwagiye busohora, kandi babubonye bakabubonesha amaso. Ikindi kandi yari amaze igihe muri uwo mwaka wa 2015 twari tumaze igihe tutubona ubuhanuzi bw'ubuhanuzi cyangwa se ikimana yavuze ku bwoko bwayo binyuze mu buhanuzi Meshake, nibwo yagarukaga nabwo atanga ubundi buhanuzi. Aricyo kintu tugiye kubabwiraho muri aka kanya, kugira ngo tuze kubona uko tubaha umucyo, dutanga umucyo ku kintu kijyanye n'ifungwa rye cyangwa se n'itabwa muri yombi rye. Abantu bari kugenda bakwirakwiza, abantu bari kugenda bavuga, tubabwira koko ese nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Rero tugiye kubibabwira imuzi n'imuzingo, tugiye kubibabwira byose muri rusange. Icyo usabwe ni ugukurikirana, icyo usabwe ni ukugerageza kutwumva kandi ukadutega amatwi, kuko ntekereza ko ibi biganiro akenshi biba ari inzu y'ibitabo, biba bishyushwemo byinshi, bisaba uwabashije kumva akumva neza yitonze kandi akumva ikivugwa, kugira ngo abashe gusobanukirwa neza icyo turi kugerageza kuvuga. Rero reka dukomeze tuvuga bimwe muri mu byo icyo kinyamakuru cyatangaje, mu byo icyo kinyamakuru cyandikira kuri murandasi cyanditse kuri uyu mugabo, nibyo cyamuvuzeho. Hanyuma turaza gukomeza tubaha amwe mu majwi ye twaganiriye nawe, ibyo yatubwiye, ndetse turaza no kubaha bimwe mu byo ubwe mu kiganiro ubwe yakoze we ku giti cye, asaba Abanyarwanda imbabazi, asaba imbabazi itorero, asaba imbabazi abamukurikirana, ko hari ibyo ashobora kuba yaratangaje na ko sashobora ngo hari ibyo yatangaje biba inkomyi ku Banyarwanda, biba inkomyi ku banyetorero, bitera umwuka mubi ku banyetorero. Ubwe niwe basohoye ikiganiro avuga kuri ibyo bintu. Ibyo ngibyo rero nibyo biduteranyije hano uyu mwanya, kugira ngo byose tubiganireho, kugira ngo tugerageze kubibabwiraho byose, tubaganirize kandi tubabwire ibye. Muri make rero tudatinze tubabwira iki kintu, tubabwira amateka ya Meshake. Amakuru ahari muri aka kanya, Meshake ubwe ntabwo ameze neza,
Meshaki ubwe ararwaye ntagameze neza mu buryo bw'umubiri ararwaye ubutuvugana twavuganye kuri telefone ariko twavuganaga wumva ko atameze neza rwose abera rero murushaho kumusengera murushaho kumuba hafi murushaho kugerageza kumuba hafi mu buryo bw'umwuka ababasha kuvugana nawe mugerageze kubasha kumuganiriza uretse ko kuvugira kuri telefone ho bitemewe ntago bikunda cyane uretse ko mu rwego rwo kugira ngo iki kintu tugishyireho umucyo yemeye kutuvugisha kuri telefone aduha amakuru arambuye atubwira neza ibyizi nkuru turi kubona ku mihanda kandi atubwira ko agomba gukurikirana akamenya n'abari gutangaza ibyo bintu ndetse akamenya impamvu yabyo muri make rero tugiye kubaganiriza ariko nubwo tugiye kubaganiriza icyo cyo tubanje kukibabwira tugiye gukora iki kiganiro uwo tuvuga ko ubwe yaduhaye buri vuga ko atameze neza ntagamerewe neza mu buryo bw'umubiri ariko nanone ku kijyanye n'umurimo arakomeje kandi arakomeye aracyakora byinshi aracyababwira ubutumwa bwinshi aracyabaha ubuhanuzi bwinshi Imana yamubatumyeho aracyabaha mbese mushonje muhishiwe mufite kumva byinshi biri muri we kandi muri we harimo byinshi mugomba kumva koko nubwo yasabye imbabazi asaba imbabazi abanyarwanda muri rusange asaba imbabazi abanyetorero muri rusange yegerageje no kugira inama abahanuzi muri rusange nabo bafite igice cyabo cy'impuguro kiri muri iki kiganiro bagerageje kubwirwaho ya 15 icyo gihe ikiganiro cya publishinzwe cyangwa se cyashyizwe ku mugaragaro saa 3:43 muratwihanganira icyo kiganiro cyavugaga ku buhanuzi Meshaki yahanuye ariko nanone kiganisha ku byo yari yahanuye igihe yari amaze nta buhanuzi buturuka kuri we icyo kiganiro cyari gifite umutwe uvuga ngo umuhanuzi Gatabazi Meshaki wahanuye jenoside yakorewe abatutsi yo muri mata 1994 akayerekwa habura umwaka n'amezi ane ngo ibe yabibwira abantu bakavuga ngo afite uburwayi bwo mu mutwe ndetse akanakubitirwa mu nsengero muri iyi minsi hari ubundi buhanuzi bushya yahawe n'Imana ngo abugeze ku Banyarwanda ubwo ni wo mutwe hari ubuhanuzi bushya yari yahawe kugira ngo abugeze ku Banyarwanda ariko ubwo buhanuzi nubwo yari yabuhawe hari ubundi yari yarahawe abuhanura habura umwaka umwe n'amezi ane kugira ngo bibe ibyo bintu yarabivuze abemura hafi umwaka umwe n'amezi ane kugira ngo bibe ariko arabivuga birasohora abantu barabibona n'amaso urumva icyo kinyamakuru cyarandikaga nubwo cyavugaga ko ibyo ngibyo yabivuze ariko cyari gifite intego yo kugaragaza ubundi buhanuzi yari nyiri guhanura cyangwa se Meshake yari yahanuye cyagiraga ngo nabwo kibushyire ku karubanda cyangwa se ku mugaragaro dukomeje rero bakomeje bagira bati nyuma y'igihe kitari gito yari amaze nta buhanuzi bwe bwumvikana Gatabazi Meshake umuvugabutumwa akaba n'umuhanuzi yavuze ko igihe ari iki mu buzima bwe ngo avuge ibyo Imana yamubwiye yari agiye kubitambutsa nyine murabyumva ko ni wo mwanya yari abonye kugira ngo abitambutse dukomeje rero ahase avuga ngo ngo Imana yari yamubwiye ko Imana yari yamubwiye ko ngo muri iyo minsi bavuga ko Imana ihaye u Rwanda ubukire n'amahoro arambye nyuma yaho ibasabye kubabarirana bakabikora ndetse ubuhanuzi bwe yavugaga ko Imana ihaye u Rwanda ubukire iruhaye n'amahoro arambye nyuma y'uko y'ubwayo ngo yari yabasabye kubabarirana bakumvira ijwi ryayo bakagira bate bakabikora icyo yari bahembye
ubuhanuzi yarazanye yarazanye ubuhanuzi bugaragaza ko icyo yari bahembye yari bahaye amahoro ndetse arambye n'ubukire. Icyo kiganiro gikomeza kivuga ko muri 1992 kugeza muri 2001 Meshaki yari afite ubuhanuzi buvuga ko marayika w'Imana ahagaze arambuye amaboko mu kirere yiteguye guha umugisha. Yavuga ko yarahagaze arambuye amaboko mu kirere yiteguye gutanga umugisha yiteguye guha umugisha Abanyarwanda igihe cyose bababariranye. Ubwo abahanuzi bakuye benshi imitima bavuga ko hari gupfa abantu benshi baruta abo mu 1994. Iyo Abanyarwanda banga kubabarirana, Meshaki avuga ko mu myaka hafi 20 ishize hari icyakoretse kuko Abanyarwanda bemeye kubabarirana, Imana ikaba ibahaye umugisha w'amahoro n'ubukire. Abajijwe ubuhanuzi bushya azanye impamvu butandukanye n'ubwo yahanuye mu 1997, nubwo yahanuye mu 1997, yavuze ko hari ubwo Imana ivuga bakabitambutsa igihe kikagera bigahagarara. Iby'Imana yavuze gusa ngo haba hari icyakoretse kuko Imana itagira indi ebyiri. Gatabazi yagize ati ngo ni ubutumwa duhagurukanye bushyashya ngo bukurikiye ubutumwa bwatambukijwe mu 1997 kugeza 2001. Ubwo nibwo butumwa yarahagurukanye. Ubutumwa buratandukanye kuko hari iby'Imana iba yaravuze tukabitambutsa igihe kikagera bigahagarara. Iyo bimaze guhagarara icyo gihe turaceceka kuko ubutumwa buba ari ubw'Imana, tugasigara dutegereje ikindi gihe tugomba guhagurutswa. Navuga ko igihe ari iki rero, icyo ni uko niko yasubizaga, nicyo kintu yaganiriye, nicyo gitangazamakuru yarababwiye ko igihe ari iki kugira ngo atambutse iby'uko ibyayuko yabimuhaye. Cyari icyo gihe yarahagurutse kugira ngo atambutse iby'Imana uko yari bimuhaye. Gatabazi Meshaki, umuvugabutumwa, umuhanuzi, akaba n'umuyobozi wa Christian Life Ministry, umuryango utangiza amatorero. Sinzi nimba akiyoboye, sinzi nimba akiri umuyobozi wayo, ntabwo nigeze ngerageza gucukumbura ngo ndebe neza. Ariko ikinyamakuru muri icyo gihe cyavugaga ko muri icyo gihe cyandikiye iyi nkuru 2015 cyavugaga ko uyu Gatabazi Meshaki yari umuyobozi wa Christian Life Ministry, uyu wari umuryango utangiza amatorero. Ahamya ko yahamagariwe guhanurira igihugu cyose cy'u Rwanda. Uwo ni Gatabazi wa ni Meshaki wabihamyaga. Ngo muri iyi minsi avuga ko yongeye guhagurutswa n'Imana kongera kubwira Abanyarwanda. Yagize ati ibyo nibyo Gatabazi yavuze Imana yamubwiye muri 2015 byari bitandukanye bihabanye cyane n'ibyo yari yaramubwiye mu 1997 hagati y'igihumbi kimwe 1997 ndetse n'ibihumbi bibiri. Imana ngo yaramubwiye ngo Abanyarwanda bamaze igihe batanyumva, na cyane ko iyo twahabwaga ubutumwa bwabaga ari ubw'igihugu cyose cy'u Rwanda. Ubutumwa rero bugira igihe buza bukavugwa, hakaba n'igihe bugera bugahagarara. Yavugaga ko yari amaze igihe acecetse ariko ubu yongeye guhagurutswa n'Imana kongera kubwira Abanyarwanda. Nta kindi
imana irimo kugira kubwira abanyarwanda ngo bwa ruhanuzi bushya azanye nuko imana igiye gufungura ibiganza by'abanyarwanda ikaba umugisha. Imana yari igiye gufungura ikiganza cyayo ku banyarwanda ikaba umugisha, ikaba ubukire n'amahoro. Ngo birahari ariko bamwe ngo ntabwo bari babizi, yababwiraga ko bihari ariko bamwe ntibari babizi, ariko yababwiraga ati Imana igiye gufungura ikiganza cyayo noneho bakabibona. Akomeza avuga ko waba uhanurira mu mwuka cyangwa se mu mubiri ngo nta n'umwe utabona ko u Rwanda rufite amahoro. Akaba ashishikariza abanyarwanda bose kumva ubutumwa Imana yamuhaye. Akomeza yagize ati icya mbere duhagurukanye ni ukubwira abanyarwanda ko igihugu Imana igihaye umugisha kuko uri mu biganza byayo, ariko birafunze. Imana irashaka ko kubifungura, Imana irashaka gufungura, yabwiraga abanyarwanda ko Imana ishaka gufungura kugira ngo ibiganza byabo bihabwe umugisha. Ikindi cya kabiri yavuze kuri icyo kintu, yavuze ko Imana ishaka ko abanyarwanda bavuga rumwe bagahuza ikabamara imibabaro yose. Yarakomeje icyo gihe yifashishije icyanditswe kiri muri Zaburi ya 12 kiri muri Zaburi ya 12 umurongo wa 6. Abari uze gushobora muraza kujya muri Bibiliya musome ni Zaburi ya 12 umurongo wa 6. Akomeza avuga ko abanyarwanda hari ikintu kibabase Meshaka bivuga ngo buri wese ngo yiyumvamo ubukene, ariko Imana ikaba ishaka gufungura ibiganza bya buri munyarwanda kugira ngo yakire umugisha w'Imana. Ibyo ni ibintu Meshaka yahanuraga 2:15. Ati yaragize ati Imana yamaze guha abanyarwanda ubukire ahubwo ntabwo bari babizi. Ubukire burahari ahubwo ntabwo bari babizi, niyo mpamvu duhagurutse. Ibyo yabivugaga 2:15. Aravuga ngo ugatabaza Meshaki, aravuga ngo kuva ahanuye ko mu Rwanda hashobora kongera gupfa abandi bantu benshi mu gihe abanyarwanda banze kubabarirana mu myaka 20 ishize, ahamya ko hari icyakoreze. Imana ikaba yaramaze guha u Rwanda amahoro arambye, ikaba akaba avuga ko abahunze igihugu bavuga ko bahunze intambara ko bihuse cyane. Yagize ati ahangaha yabwiraga abahunze igihugu bavuga ngo bahunze intambara, yarababwiraga ngo barihuse cyane kubera ko mu buhanuzi bwe yabonaga amahoro Imana ihaye Abanyarwanda, amahoro arambye Imana ihaye Abanyarwanda ari nabyo yabahanuriraga. Muze kwibuka dusubire kuri rya jambo twasomye, urwandiko rwa mbere rwandikiwe itorero ry'i Korinto, ni urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorinto ibice 12 umurongo waho wa 3 twahasomye. Haravuga ngo ariko uhanura we abwira abantu ibyo kungura n'ibyo guhugura n'ibyo kubahumuriza. Iri jambo twavuze ko ariryo kutuyo, ariko uhanura we abwira abantu ibyo kungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Urumva iki kintu rwose yarahagaze mu ijambo, byonyine tugendeye no ku ijambo, yarahagaze mu ijambo. Ahangaha yabwiraga abagiye ko bagiye bavuga ko bahunze intambara ariko hari amahoro. Yarakomeje aravuga ngo njyewe mu buhanuzi mpanura uyu munsi nubwo nahanuye mbere buruzuzanye. Ubwa mbere bwavugaga ko marayika arambuye ibiganza hejuru y'abanyarwanda ngo bihane bababarirane, ubwo nibwo buhanuzi bwa mbere yari yaravuze.
aravuga ngo kuva mbuhanuye icyo gihe tumaze imyaka irenga 20 ni ukuvuga ngo hari icyakoretse abahunga igihugu rero ngo mu Rwanda hagiye kuba intambara barihuse bumvise ubu butumwa ahubwo bagaruka tukakira ku byiza byo mu gihugu kuko amahoro arahari ngira ngo n'uwayahanura mu mwuka akayahanura no mu mubiri aragaragara mu mwuka aragaragara no mu mubiri aragaragara icyo ni cyo yarashatse kuvuga icyo kinyamakuru uwo munyamakuru wandikaga iyo nkuru yamubajije icyo avuga ku bahanuzi b'ibinyoma bateye muri iyi minsi aho birirwa mu ngo z'abantu ngo barahanura ariko ahanini bishakiye amaramuko Meshaki Gatabazi adutangariza ko ubuhanuzi bw'ukuri akenshi buvugirwa mu nsengero ibi ngibi yabishimangiye agira ati ubuhanuzi buzima buvugirwa mu itorero ubuhanuzi bujya mu ngo ubuhanurira mu ntare z'amabuye hirya ahantu hatazwi si kenshi aba ari buzima impamvu si uko abahanurirayo baba batarimo n'abazima ariko nabatangariza ko ubuhanuzi buzima kandi bukuru cyane yasoje ababwira ko abanyarwanda yabamenyeshaga ko ubuhanuzi buzima kandi izera cyane ari Bibiliya abasaba no kujya bayisoma cyane rero ubuhanuzi buzima kandi bwizewe cyane yaduhaye ni Bibiliya Gatabazi Meshaki uyu turi kuvugaho uyu munsi akomoka mu Bugarama mu cyahoze ari Cyangugu kuri ubu abarizwa Kicukiro mu mujyi wa Kigali mu mwaka w'1993 mu kwezi kwa Mutarama ukwezi kwa mbere nyine turabyumva nibwo marayika w'Imana yamweretse abadayimoni bavuye ikuzimu bafite intwaro zitandukanye zirimo imihimi n'imihiri abwirwa ko bazinjira mu bantu bakica bagenzi babo nta mpuhwe niko byaje kugenda mu 1994 mu kwezi kwa kane ubwo habagaje jenoside yakorewe abatutsi mu ntangiriro kandi z'1994 Meshaki yahanuye kandi ko Perezida Habyarimana agiye gupfa icyo gihe ahigishwa uruhindu ngo yicwe ariko Imana yaramurinze nyuma yo guhabwa ubwo buhanuzi Meshaki akavuga ko yamaze umwaka n'amezi 3 ataba mu rugo rwe ahubwo azenguruka igihugu avuga iby'Imana yamuhishuriye ngo abibwire abanyarwanda kugira ngo barusheho gusenga cyane urumva muri icyo gihe nibwo yahanuraga ubuhanuzi bukomeye umuhanuzi Gatabazi Meshaki yadutangarije ko agiye kuzenguruka igihugu cyose cy'u Rwanda agatangaza ubuhanuzi bushya Imana yamutumye ku banyarwanda rw'uko ibahaye amahoro ndetse n'ubukire nyuma hesha umugisha nyuma iyo guhesha umugisha ibiganza by'abarutuye mbese muri make mbese ibi ni bimwe ni bumwe mu buhanuzi bwaranze uyu Meshaki turi kuvugaho uyu munsi umuhanuzi Meshaki cyangwa se profete Meshaki Gatabazi ufite inkomoko
icyangugu ariko uyu munsi present atuye mu Kagarama atuye hano kitatuye kimuri kicukiro atuye muri kicukiro gutuvuga rero tudatinze reka dukomeze tubabwira muri make uko uyu munsi bimeze ahahuriye n'ibiri kuvugwa ko ashobora kuba yatawe muri yombi ibi bintu byatangiye tariki ndumva ni ya kabiri z'ukwezi kwa munani nibwo byatangiye guhibiswa ubwo kuri chano ye cyangwa se ku rukuta rwe rwa YouTube ku murongo yakoreragaho yari yarise Meshak TV 7 ni ku rukuta yararwise rwise Meshak TV 7 nibwo amakuru yatangiye kutunyira mu matwi nk'abanyamakuru twumva ngo Meshak yatawe muri yombi Meshak ashobora kuba ari mu maboko y'inzego za leta turabyumva turabikurikirana tugerageza kumva ibyabyo ntitwabanza no kubyemera turavuga ngo ntabwo bishoboka ariko nanone tukajya tugenda tubona utuntu dushobora kugaragaza ko bishoboka koko ariko byarakomeje tuza kugerageza uburyo ki dushobora kuvugana nawe kuko abantu benshi bari bari kubishidikanyaho abantu benshi bari bari kubyibazaho kuko ubw'iyo nkuru yari iri gutangazwa ubw'ibyo bintu byari biri kuvugwa ni nabwo amakuru atizewe cyane ariko twagiye dukura mu bantu batandukanye mu bihe bitandukanye yavugaga ko ubwo yafatwaga yategetswe guhanagura ikintu icyo ari cyo cyose yaba yaratangaje kuri shene ye ya Meshak TV 7 ibyo bintu twagerageje kubikurikirana twaragiye dusanga content zose cyangwa se ibintu umuntu aba yaraprodinze ku rukuta rwe rwa YouTube byari byamaze gusibwa byose byari byamaze gukurwaho gusa icyo tudahamya neza nimba byarasibwe nimba byarahishwe ntabwo tubihamya neza ariko byari byamaze gusibwa byari byamaze gukurwaho nta kintu na kimwe nta content n'imwe wabaga wasanga kuri iyo kuri urwo rubuga rwe twagerageje no gushaka kumuvugisha mu bihe bitandukanye kuva icyo gihe tubona byagenze gutyo telefone tukayigerageza tukumva ntiriho ariko by'amahirwe uyu munsi tariki 5 z'ukwa munani 2024 nibwo twagerageje kumuvugisha kugira ngo atange umucyo nibwo twagerageje kumuhamagara kuri telefone turamufatisha kugira ngo atange umucyo kuri iki kintu mu buryo bitari byoroshye byari bigoye rwari urugamba ariko twe twashakaga ko atange umucyo kuri iki kintu twamufatishije turamuvugisha ari nabwo twaje kuganira tukumva ko nyuma y'ibivugwa biravugwa ntawe ubyemeza ariko nyuma y'ibivugwa bivuga ko ikiganiro yakoze cyakuye abantu imitima cyangwa se gishobora kuba cyarahungabanije bamwe ubuhanuzi umwe ubuhanuzi yatanze muri icyo gihe ibyo byose bishingirwaho bivugwa bwavugaga ko ni byinshi ariko bwavugaga ibintu byinshi ariko yaje kugaruka kuri iyo tariki y'ukwezi kuri iyo tariki y'umunani kuri iyo tariki ya gatanu y'ukwezi kwa munani yaje kugaragara asaba imbabazi z'ikiganiro ashobora kuba yaraprodinze gusa ukuri guhari kwitabwa muri yombi rye dufite amakuru ko atatawe muri yombi nta nubwo ari mu maboko y'inzego z'umutekano nk'uko we yabitwibwiriye we yagerageje kutuganira akaduha amakuru akanatubwira ko twebwe nka New Evolution TV twazagerageza kumusanga tukaganira nawe tukavugana nawe akaduha amakuru arambuye akagerageza
kutuganiriza akatubwira byinshi akagira ubutumwa aha abamukurikira n'abamukunda turi kumwe aduhaye amafoto ye aduhaye na video ye tukayishyira hanze abantu bamukunda bakayikurikira n'abakayibona rero ntabwo dushobora gutinda cyane nyuma y'ibitwari turi kubasobanurira turaje tubashyirireho gato amajwi ye kuri telefone twagerageje kumuvugishaho twagerageje kuvugana nawe akagira ibyo atubwira ubwo namwe muraza kubyumva muraza kubihuza n'ibihari ari ku isaha amakuru ahari ntago gatabazi meshake afunze niko yatwibwiriye kandi ukuri twumva ni kwa nyirako ukuri twumva kabone n'iyibindi byaba bihari ku ruhande ntago tubizi birabyirengagiza tukabifata nk'abatabizi tukabifata nk'ibidahari kuko nyirukuri iyo twaganiriye akaduha ukuri kuko ahari atekanye nubwo afite ikibazo cy'uko arwaye turushaho kumusengera no kumusabira ku Mana imworohereze ngararwaye ntago ameze neza mu buryo bw'umubiri ubuzima ntibiri kugenda neza ariko twizere tumusengera biragenda neza rero reka tubahe iryo jwi y'ibyo twaganiriye mugerageze kubyumva kandi mugerageze kumva ibyo yatuganirije murakoze cyane yego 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 urumva byari byatangajwe ku kinyamakuru kimwe ariko nanone ibimenyetso barimo barakoresha bavugaga ko rumwe mu rukuta rwawe rwa YouTube ukoresha bavugaga ko ngo wategetswe gukuraho ibintu byari biriho cyangwa se content zari ziriho z'ubuhanuzi kandi koko abantu barusura bakabona nta kintu na kimwe kiri kuri urwo rukuta warusanzwe ukoresha rwa YouTube bigatera urujijo bigatera no kwibaza cyane sinzi nimba icyo kintu nacyo hari ikintu wagisobanuraho urakoze urakoze cyane sinzi nimba hari ubutumwa waha abakunzi bagukunda bagukurikira kuri izi mbuga nkoranyambaga yari Jeremy Tishimi rero ni New Evolution TV iki kintu reka tugishyireho umucyo urumva ko umusaza ararwaye umuhanuzi ararwaye meshake tumaze kuvugana ntago byatworoheye ntago biri koroha urumva ko ntameze neza no mu ijwi birumvikana ariko icyo twemereye ni uko nka New Evolution twazagerageza tukamusura tukajya kumureba tukaganira nawe akaduha ukuri ariko atwijeje neza ko nawe icyo kintu agiye kugikurikirana kandi icyo kintu agiye kugerageza akareba ukuntu areba bari gutangaza ayo makuru y'igihuha kuko wavuze ko ari ibihuha kandi koko nimba nyir'ubwite avuze ko ari ibihuha turabashimiye cyane ko mukomeje kudukurikirana kandi mukomeje gutanga imbaraga zanyu mu kudushyigikira no kurushaho kutuzamura turabishimiye kandi turabakunda cyane mwari kumwe nanjye Jeremy tubishimire ikinyamakuru cyo ni New Evolution TV nakagaruka kandi turakomeza kubitaho kubaha amakuru meza kubaha amakuru y'ubukamana kubaha amakuru ashobora kubafasha akabazahura mu bugingo akabakomeza mu bugingo no mu buzima busanzwe rero naho ubutaha dukomeze kukuganiza muri Kristo Yesu Uwiteka abane nawe.